sare tambaye neza turabireba buri twinjira kuri sitade turabireba kugira ngo dukine niri ya kipe we turabireba se ko dusanare iyo utangiye intambara uba wifuza kuyitsinda ubushize naravuze ngo turifuza ibikombe byombi twarabyifuzaga ntabwo twari gutangira tutabyifuza cyangwa ducitse intege you have to think big ukareba intego ukayirwanirira ushobora kuyigeraho ushobora kutayigeraho football ni football n'ubu ngubu ibikorwa byose turimo dukora kuko intsinzi iraharanirwa intsinzi irategurwa ibyo birabizi kundusha nk'umunyamakuru wa football yes n'ubu ngubu turabyifuza turimo turubaka ibi ni ibikorwa turimo twubaka ngo bidufashe kuzatwara ibikombe icyizere bagira nyiramaso yeruka bike ibindi akirebera nkeka ko ibi dukora atari imfabusa ibi ni ibitegura iyo ntsinzi tuzarwana n'ubu turabyifuza n'ubu turimo turabiharanira ibyo byose ni ibirwana kugira ngo tugere kuri iyo ntsinzi kuri ibyo bikombe urugamba si urwa komite urugamba ni urw'umurayo wese aho ari kuko ntabwo abakunzi ba Rayon Sport bazicara ngo perezida ari hariya ngo turamusaba intsinzi we have to put together our effort ari abakunzi nanashimira kuko mu rugamba twari turimo twese ntibyashoboka ko ibikombe biza ubwo ni urugamba twatakaje bataye ntabwo twatakaje intambara n'ubu ngubu dutangiye indi sezo dutangiye n'izindi kubaka Rayon Sport y'igihe kirambye ntibikoraho objectifu twiyemeje yo guharanira gutwara ibikombe tuzakomeza kubiharanira so igikomeye ni iki igikomeye ni uko abakunzi ba Rayon Sport bareba ibikorwa bikorwa nabo ubwabo bakizera komite yabo tugashyira imbaraga hamwe tukubaka Rayon Sport yiyubashye yubahwa izatwara ibikombe izagera kure ibyo ngibyo ni imbaraga zacu zose nituzishyira hamwe tuzabigeraho ntabwo tuzaterana responsibility ngo twitane ba mwana dutsinda as a team tukanganya as a team tugatsindwa as a team ariko ibikorwa dukora ni ibitegura intsinzi ibyishimo bizahoraho ngira mu kwa cumi ni iki cyatugoye muri ku buyobozi bwa Rayon Sport muri iyo myaka ni iki cyadushimishije icya mbere cyatugoye ni situasiyo twasanzemo Rayon Sport ni ukuvuga Rayon Sport twasanze idahagaze neza cyane cyane kuko twari muri COVID-19 kandi muzi ko Rayon Sport mu bushobozi bwayo mu mikoro yayo irirya ikimara n'abakunzi bayo cyangwa se igakura ku bibuga n'abafatanyabikorwa aho andi makipe hafi ya yose abona amafaranga ya leta icyo cyari ikibazo kidukomereye guhera ku busa ugatunga abakinnyi bose hamwe nk'uko amabwiriza ya covid yabigengaga hanyuma ugakina shampiyona n'ubwo yari limite mu gihe gitoya ubwo bushobozi byari bigoranye icya kabiri ni umuryango abanyamuryango icyo gihe ubwumvikane bwari buke hagati yabo nacyo cyaratugoye kuko byadusabaga kubashyira hamwe kumva ibintu kimwe kubaka ubumwe mu bakunzi ba Rayon Sport kuko mudashyize hamwe mu bintu byose mukora mugamije intego imwe ntacyo mushobora kugeraho ibyo byari ibibazo bibiri bikomeye twasanze byatugoye icyadushimishije ni iki ni ukugenda
tubona ibisubizo kuri ibyo bibazo ku buryo ubu ngubu niki ni kimwe mu bigaragaza kongera gusinyana amasezerano avuguruye yongera amafaranga mukaba n'abandi bafatanyabikorwa covid ikaba twizera ko yarangiye itazagaruka tuzatangira championnat tujya ku bibuga ijana ku ijana hanyuma Rayon Sports kongera ikagira ubushobozi bwo gukora akazi kuri inshingano zayo ikindi nuko ubumwe bw'abareyo twateye turaganira dusanga ntacyo nta kibazo gihari ni question y'imyumvire y'imibonere y'ibintu ariko ubu turi hamwe turakora akazi hamwe turajya inama objectif ni zimwe turi inyuma ya Rayon Sports ibyo bintu bibiri igisubizo ku bibazo byari bihari ni kimwe mu byadushimishije hanyuma nsubiza ikibazo cya Kayiranga tumurashyiraho akademi murashyi ikipe y'abadamu ese wose umutwaro mugiye kwishyiraho amikora azavahe ntabwo twazategereza igihe tuzagera amikoro nk'uko tubyifuza ijana ku ijana ngo tubone gutekereza imishinga cyangwa se gutekereza icyo tugomba gukora akademi tuzayishyiraho ikipe y'abadamu tuzayishyiraho kuko ni kimwe muri values zacu abadamu dufite abadamu benshi muri Rayon Sports bakunda umupira bakeneye kwidagadura bakeneye kubaho nk'uko basaza babo babaho iyo kipe rero tuzayishakira ubushobozi tuzayishakira amikoro ni nazo nshingano zacu tuzashaka nk'uko turi hano turimo turashaka abandi bafatanyabikorwa turimo turashaka ubundi bushobozi ibyo byose hari proje zindi tugenda dukora zagenda zibyara amafaranga ku buryo ari ekipe y'abagore tuzayitunga yenda tugende dushaka ubushobozi buruseho bukomeye ariko nta kizatuvuna cyane kandi nta kitavuna ku isi tuzagenda n'akademi nuko kuko niba dukeneye kubaka Rayon Sports irambye dukeneye kubaka pepiniere urugero nk'ubu turimo turagura ukagura abakinnyi 10-15 buri mwaka kandi byashobokaga kuzamura batanu cyangwa batandatu ukagura babiri cyangwa batatu ukeneye bishaka kuvuga ko rero akademi nayo ntabwo izatuvuna cyane proje turimo turayiga ndetse dushobora no kubwira gukora akademi ishobora no kwinjiza amafaranga ahubwo ikaba yanitunga ibyo byose turacyabyiga nta kizatuvuna kirimo hanyuma gushyiraho ikipe y'abadamu utese ntabwo ari super league twumva ko izakinwa ntabwo tuzi niba tuzayikina twebwe twashyizeho ikipe y'abadamu kuko ni uburenganzira bwabo tugomba gushyiraho ikipe y'abadamu kugira ngo nabo bishime nk'uko basaza babo bishime bakine nk'uko basaza babo bakina niba amahire tukazakina super league niba ari condition icyo gihe tuzaba twarayujuje nta nubwo bizatuvuna ariko filozofi ya mbere ni ukugira ngo bashiki bacu abana bacu nabo bagire uburenganzira nk'ubwa basaza babo muri Rayon Sports reka mpe coach hari ikibazo mwamubajije cy'abakinnyi c'est ça